Nshuti bakundwa bene data dusangiye gucungurwa n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo, nongeye kubasuhuza. Ni Pastor Theophile Rugomoka, mugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya mutoya. Reka ariko nkuko bisanzwe tubanze dusenge. Mwami Mana yacu, tugushimiye nanone uyu mwanya uduhaye. Tugushimiye kugiye kuvugana natwe. Ijambo ryawe ribamwe inkomezi. Ijambo ryawe ryongera ibyizigiro. Ijambo ryawe ryongera imbaraga. Abari kutugenzereza, abari kudukorera, ndetse na nyuma yaryo abazarikurikira bose mu bundi buryo rizakomeze kubafasha. Tubishimiye Imana mu izina ryera ry'umucunguzi wa Yesu Kristo. Amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yosuwa igice cya 5, turasoma kuva ku murongo wa 13 tugeze ku wa 15. Handitse ngo, nuko Yosuwa yegereye Yeriko, yubura amaso, abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati, mbese uwo mu bacu cyangwa mu babisha bacu? Aramusubiza ati, oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya, aramubaza ati, mutware, jyewe umugaragu wawe untegetse iki? Nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati, kwetura inkweto zawe mu birenge, kuko aho uhagaze aha arahera. Yosuwa bigenza atyo. Amen. Reka dusome n'undi murongo umwe mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya ku gice cya 4 ku murongo wa 6. Aransubiza ati, ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati, si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amen. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti, kwizera kw'ejo hashize ntabwo gukora igitangaza cya none, cyangwa se kwizera kwa none ntikwakora igitangaza cy'ejo hazaza. Amagambo dusomye kwa Yosuwa ni amagambo agaragaza ingorabahizi umuyobozi Yosuwa wasimbuye Mose yahuye nazo mu gushyitsa abantu mu gihugu cy'isezerano. Yosuwa yasimbuye Mose amaze gupfa, kandi yagombaga gusohoza ubutumwa Imana yari yahaye Musa bwo gushyitsa abaheburayo Abisiraheli mu gihugu cy'i Kanani. Kandi gusimbura Mose ntabwo cyari ikintu cyoroshye. Mose yari umuntu wahanganye n'ibibazo byinshi n'ingorabahizi nyinshi, ariko akabyitwaramo neza, imihigo ye akayihigura neza afashijwe n'Imana. Mose niwe wabashije gukubitisha Farawo inkoni ikomeye yo gupfusha abana b'imfura mu gihugu cy'Egiputa ndetse n'amatungo y'uburiza, bigatuma Farawo arekura abantu bagataha. Mose niwe washoboye kunyurana abantu mu nyanja itukura yisatuyemo kabiri, arabambutsa. Icyo nacyo cyari ikibazo gikomeye cyane, ariko Yosuwa nawe yarabirebaga. Hano Mose rero amaze gupfa, Yosuwa yakomeje, kandi mu gukomeza byasabaga ko Yosuwa nawe aba umunyembaraga mu buryo bw'umwuka ndetse n'umukora bitangaza, kugira ngo ahagarare neza mu kimbo cya Mose.
imana kandi yabimufashijemo agira umugisha, inyanja, uruzi runini cyane rwa Yorodani nawe rusadukamo kabiri imbere ye, kugira ngo abone ko imana yari kumwe na Mose, nawe iri kumwe nawe, ndetse n'abantu bamenye ko nubwo Mose yapfuye ariko imana ikiri gukorana n'umukozi wayo Yosuwa. Hanyuma bambutse Yorodani, icyagomba gukurikiraho ni uko Yosuwa agomba gutangiza urugamba rwo gufata igihugu. Yosuwa inararibonye yari afite mu bintu by'intambara ni uko yaraherutse kuyobora urugamba rw'abantu bari babitambitse bitwa Abamaleki, bababujije gukora urugendo rwabo. Icyo gihe Yosuwa yabonye neza ko Mose nubwo yamwohereje kuba umugaba w'ingabo ku rugamba, ariko Mose yagiye gukora urundi rugamba rw'amasengesho, urwo yafatanyije na Aroni na Huri. Kandi iyo urebye neza ubona mu makuru y'urwo rugamba intsinzi ikomeye cyane yabonetse ku bw'amasengesho. Hari ibikorwa bibiri biri kubera icyarimwe. Yosuwa yarwanaga n'umuheto n'inkota n'icumu, Mose na Huri na Aroni nabo bakarwana hejuru mu masengesho. Kandi Bibiliya ikavuga ngo uko amaboko ya Mose yabaga amanitse, Abisiraheli baraneshaga, yatentebuka akamanuka, Abamaleki bakanesha. Bigaragarira rero Yosuwa hano ko urugamba rwose, ikikiri cyose, ikibazo cyose umuyobozi yagira, aba agomba kumenya ko imana ishobora kukimufasha. Hano rero agiye kureba umujyi wa mbere bagomba gufata, ari wo mujyi wa Yeriko, niko twasomye. Ndetse hano ubwe Yosuwa yari umuhanga mu gutata, yari umusirikari ubifitemo inararibonye, niwe wari waragiye gutata mbere ajyanye n'abandi 12. Hano noneho yigiriyeyo wenyine kureba iby'umurwa wa Yeriko. Amakuru twasomye hano rero avuga iby'uyu murwa wa Yeriko, ngo wari umurwa ukinze cyane ungari. Abantu b'i Yeriko bari baramenye amakuru y'Abisiraheli, umurwa wabo barawukinga n'ibihindizo bikomeye cyane. Wari umurwa muremure ufite inkike ndende za metero 70 z'ubujyejuru. Kugira ngo wubake ikintu cya metero 70 ujyejuru bigusaba ko uba ufite fondation nini cyane. Hejuru ibifaru nka 6 ngo byashoboraga kugenda. Uyu murwa wari ufite abarinzi hejuru, bubatse inzu zo kurinda ku buryo waturukaga kure bakureba. Abasirikari babo bashoboraga kuri izo nkike bakaba bagutera ingasire bari hejuru bakakurangiza. Yosuwa ayoberwa ibyatata ari ibiki, kuko ntabwo yashoboraga kubona imbere, kandi niwe yashoboraga gukura amakuru. Ariko yashobewe, yumiwe, yibaza ikiri bube, kuko yarageze imbere y'ikibazo gishyashya atigeze abona n'umunsi n'umwe. Ntiyakibonye mu Egiputa, ntiyakibonye mu butayu. Intambara y'Abamaleki itandukanye n'iyi ngiyi, ahuye n'ikibazo gishyashya bwa mbere, akeneyeho amakuru, kandi amakuru yayabuze. Kandi nyamara aragomba byanga bikunda kurangiza iki kibazo. Nibwo ngo yatunguwe no kubona umugabo ufite inkota ndende amuri imbere. Yosuwa ndetse abanza kugira ati ni umubisha, aranatinyuka nk'umusirikari, aramubaza ati ese uruwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu? Uwo mugabo ngo abwira Yosuwa ati sindi uwo mu bantu, sindi n'uwo mu babisha bantu, ahubwo noherejwe no mu ijuru, nje kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Kuko ndi kubona byakuyobeye, babonye ko byakunaniye, babonye ko nta makuru yo muri uriya murwa ufite, kandi nta musirikare ushobora gutera ahantu hadafitiye amakuru. Uyu murwa urakinze, ibintu byihishemo imbere ntushobora kubimenya, imbaraga z'abasirikari babo ntushobora kuzimenya, imitego irimo ntushobora kuyimenya. Aho hantu rero ntushobora kurwana naho. Banyohereje ngo abe ari nge uyobora uru rugamba. Dushimye n'Imana ko Yosuwa yahise yemera, yaramubwiye ati ndemeye, komandoma ni yawe, aba ari wowe uyobora, ariko se ngewe untegetse iki? Imana nishimye.
hano mu gusoza ndagira ngo nsome amagambo ari mu rwandiko rwa kabiri rw'Abikorinto igice cy'icumi. Urwandiko rwa kabiri rw'Abikorinto igice cy'icumi, ndasoma imirongo kuva kuri 3 kugera kuri 5. Haranditse ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo. Imana nishimwe cyane. Hano uru rugamba Yosuwa yaragezemo rwari urugamba akeneye ubundi gufasha. Ingabo yari azifite ndetse yari afite n'inararibonye mu bya gisirikari, ariko aha hantu yarageze ko yari akeneye ubundi gufasha, kandi ubufasha buvuye mu ijuru. Imana nishimwe cyane. Mose mu gihe cye yakoranye n'Imana ibintu bikomakomeye yagombaga gukora. Yosuwa nawe muri iki gihe cye yaje gukorana n'Imana ibindi bintu bikomeye. Na Eliya mu gihe cye yakoranye n'Imana afashijwe n'imbaraga z'Umwuka Wera ibintu bikomakomeye cyane. Elisa nawe mu gihe cye yakoranye n'Imana ibintu bikomeye byo mu mwuka nawe mu gihe cye. Intumwa mu gihe cyazo nazo zakoranye n'Imana ibintu bikomeye mu mbaraga z'Umwuka Wera. Pawulo mu gihe cye nawe yakoranye n'Imana ibindi bintu bikomeye, ariko nabwo mu mbaraga z'Umwuka Wera. Noneho itorero natwe muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 natwe dukwiye gukora ibyacu. Ni igihe rero cyacu cyiza cyo kurwana, kandi tukarwana iyi ntambara dukeneye amakuru menshi yo mu ijuru. Muri no minsi turi kuganirira ijambo, ariko turi mu bihe bigoye, mu bihe bikomereye isi, mu bihe bikomereye imigabane yose, ndetse bikomereye n'igihugu cyacu, by'icyorezo cya coronavirus. Coronavirus kugera ahangaha imeze nk'iyihishe nayo, amakuru ntabwo ari menshi kuri yo, ariko ahari makeya aragusaba ko twongeraho ubu buryo Imana yahishuye ko nubwo tugenda dufite umubiri nk'uw'abantu, ariko iyo tujya kurwana ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko dufite izindi ntwaro duhabwa n'Imana, kandi izi ntwaro zirakomeye cyane, kuko imbere y'Imana zifite imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Kandi turi mu cyumweru cy'amasengesho. Aya masengesho rero ari muri izi mbaraga zikomeye cyane zo gufatanya n'izindi zihari, gufatanya n'izo kwirinda, gufatanya n'izo gukaraba, gufatanya n'izo kugira isuku nyinshi, gufatanya n'izo kuguma mu rugo, ariko tukanashyiraho n'iyi ntwaro itangwa n'Imana kandi ifite imbaraga zikomeye cyane, ishobora kuritura, ishobora gutura hasi, ishobora gusenya ibihome bitagaragarira amaso, ibintu bitaboneka. Kandi coronavirus nayo iri mu bwoko bw'ibi bintu. Icyo tubona ni ingaruka zayo, icyo tubona na abarwayi bayo muri iki gihe, ndetse ahandi na abapfu benshi bari kubarurwa, ariko hari icyo tubona mu ijambo ry'Imana, hari imbaraga zo kuba zarwana n'iki kintu. Ndagira ngo musoza nongere nsenge Imana, nsengera muri iri jambo. Mwami Mana yacu, turagushimiye abisi bose mu bihe byabo bagiye banyura mu bintu bikomeye, kandi
abantu b'Imana bizeye bagakorana nayo nabwo ibintu bikomeye byo mu gihe cyabo, bakanesha ingorabahizi zabaga ziriho mu gihe cyabo. Natwe rero muri uyu mwaka wa 2020 ndetse mu ntangiriro zawo mu gihembwe cyawo cya mbere duhuye n'ikibazo kitigeze kibaho, n'ingorabahizi bigoye abanyabwenge, bigoye abahanga, bigoye umuyobozi ku rwego urwo ari rwo rwose. Ariko ntabwo ducitse intege, ntabwo twihebye, ntabwo dukukahaye, kuko hirya y'ibitagaragara dufite Imana kandi ifite imbaraga nyinshi, kandi izi mbaraga yazihaye itorero ngo niribona ibintu bimeze gutya rihagarare, kandi nirihagarara ntirirwane gusa mu buryo busanzwe, ahubwo rinafate n'intwaro z'Imana, kandi izo ntwaro z'Imana zifite imbaraga, kandi mu mbaraga zifite zishobora gutura hasi, zishobora gusenya ibihome byubatswe na Sekibi, zishobora gusenya imbaraga z'umwanzi, zishobora kwirukana indwara, zishobora kwirukana ibyorezo mu izina ryiza rya Kristo Yesu umwami wacu. Turasabye rero kandi twongeye gusenga muri aka kanya ngo Imana yacu utabara isi, utabara amahanga yose, utabara imigabane yose, utabara umugabane wacu Afurika, utabara n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, utabara abanyarwanda, inzego zose n'ingeri zose. Kandi turabyizigiye, turabizi ko tugiye gufatanya, turabizi ko tugiye gukorera ibintu byose icyarimwe, turwana mu buryo busanzwe, ariko cyane cyane tukanashyiraho n'izi ntwaro z'Imana. Urakoze Mana kutwumva, urakoze Mana kutwumvira, urakoze ko igihe kizagera ugatabara, urakoze ko igihe kizagera ugakiza abantu bawe. Tubishimiye Imana byose mu izina ryera ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen.